Yesashimwe bene data. Amena. Isengero turabasuhuje mu izina rya Yesu. Amena. Bazakurikirira muri Imana kuri Kwizera Yesu TV. Namwe turabasuhuje mwese turabasuhuje mu izina rya Yesu. Amena. Yesha Imana bane namwe kandi muri mwe. Amena. Tugiye kumva ijambo ry'Imana uyu munsi umunsi mwiza cyane n'ubundi Imana yateguye ibyo kurya by'umwuka. Tugiye kuvuga ku ijambo ry'Imana Yesu ubwe yivugiye. Muziko hari byavuzwe n'abigishwa be, hari byavuzwe n'abahanuzi, ariko uyu munsi tugiye kureba rimwe mu magambo Yesu yavuze. Tugiye gusoma muri Yohana ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya 16 umurongo 33 B. Turasoma ahantu hatoya kuko intego y'ijambo ry'uyu munsi niho turi kuyisanga. Yesu yaravuze ati mu isi mugira umubabaro ariko muhumure nanesheje isi. Amen. Mu isi mugira umubabaro ariko muhumure nanesheje isi. Amen. Ni amagambo akomeye cyane. Ni byiza ko umuntu amenya uko ibintu biba bimeze. Hariho ijuru hakabaho n'isi. Isi ni ahantu hagoye, ni ahantu hatari heza, ni ahantu hatizeye umutekano, ni ahantu umuntu ashobora guhura n'ibibazo bitandukanye binakomeye rwose, kuko mu isi naho twese dupfira. Turahavukira tukanahapfira, turavuka tukabaho ariko tukanahapfira, twabanje kurwara cyangwa se hakaba n'ibindi bibazo bindi, ariko iyi si n'igiturangiza mu buryo busanzwe bw'umubiri, ariko hakabaho ijuru tugomba kuzajyamo. Noneho tutagipfa. Amena. Niyo mpamvu dufite ibyiringiro abakristo abasenga Imana, dufite ibyishimo cyangwa se dufite tugendana amahoro mu mutima, kuko tuzi yuko nyuma y'iyi si tuzaba ahantu tutabasha gupfa noneho. Amena. Nubaho gupfa bibaho ariko bigahita, noneho nyuma yo gupfa hakabatangira ubuzima bwiza bw'iteka ryose. Umuntu atakibasha gupfa ariko ni byiza ko umuntu ava muri iyi si yateganyije kuzaba ahantu iteka ryose atazapfa ariko ari mu munezero. Kuko hari ahandi hantu umuntu azaba iteka ryose ariko mu mubabaro no mu gahinda no mu byago mu buzima bubi. Mbese nubako mbese muri ubu buzima turimo uyu munsi ni umuntu ategura aho azaba heza cyangwa habi bitewe n'impamvu dukunda kuvugaho bitewe n'uko umuntu yakiriye Yesu cyangwa se yanze kumwakira. Uba mbese mu by'ukuri Yesu niwe gisubizo kandi nawe ikibazo. Iyo umwemeye nyuma y'ubuzima iyo bavuga ngo umuntu arapfuye ujya aheza iteka ryose. Nyuma y'ubuzima iyo utamwemeye iyo utemeye Yesu iyo bavuze ngo urapfuye uba utangiye ubuzima bubi bwo kubabazwa, utangira gusogongera ku mubabaro nyine, ariko igihano kikazaza nyuma noneho kirenze igihano gikomeye cyane kigenewe abanyabyaha na Satani kandi cy'iteka ryose. Nubwo ngo umuntu nyuma y'ubuzima azabaho iteka ryose mu buzima bwiza cyangwa abeho iteka ryose mu buzima bubi bitewe n'uko yahisemo akiri muzima. Uyu munsi wa Yesu atwibukije yuko yavuze ko muri iyi si ngo mu isi mugira umubabaro ariko muhumure, ariko ni muhumure nanesheje isi. Amen. Impamvu Yesu aduhumuriza ni uko nawe iyi si yayibayeho. Yayibayeho kandi uko byamugendekeye arabyibuka. Iyi si iragatsindwa. Na Yesu ubwe yahuriye n'akaga. Ubwo Yesu aravuga ati mu isi mugira umubabaro ndabizi. Ubwo Yesu bivuga ndabizi mugira umubabaro ariko ni muhumure nanesheje isi. Isi ni iki? Isi si umubumbe gusa w'isi, ahubwo isi bivuze byinshi. Kuba Yesu yavuze ngo mu isi mugira umubabaro ntabwo yavuze ko turi ku mubumbe gusa w'isi, ahubwo yashaka kuvuga ibintu bitandukanye. Icya mbere turi mu bantu, turi muri sosiyete, turi mu bantu, ntabwo umuntu aba wenyine. Umuntu ntabwo aba wenyine, ufite umuryango ubamo, ufite umujyi ubamo, ufite abanyeshuri mwigana,
ufite abo mukorana ku kazi ufite abo muhuje club mwisi ntago ntaba wenyine gura Yesu avuga isi abavuga kimwe mu byo Yesu yavugaga harimo nibyo ngibyo cyuko uri kumwe n'abantu mudahuje imico mudahuje kwemera mu bintu by'Imana Yesu yavugaga ko uri kumwe n'abandi bantu kandi abo bantu muri kumwe ni nabo guteza ibibazo iyo bibaye ngombwa kuko ntabwo abantu bose ari beza kandi abantu barenze umwe iyo babaye bangahe babaye benshi n'ibibazo bigenda birushaho kuba byinshi ubwo Yesu aravuga ati muri mu isi muri kumwe n'abantu hari abazabakomeretsa hari abazabateza ibibazo hari n'abandi muzabana neza birumvikana ariko nimuramuka muhuye n'umubabaro bitewe n'abantu muhumure ndabahumurije we ni Yesu muhumure icyo gihe nimubona muhuye n'umubabaro bitewe n'abantu muri kumwe mu bana ndabahumurije muhumure nanesheje isi kuko Yesu nawe yabaye muri sosiyete Yesu yabaye mu bantu abantu bamwe bavamo baramurwanya pe kugeza banamwicishije ntabwo Yesu yishwe n'inyamaswa nta nubwo Yesu yagize agisida Yesu yishwe n'abantu yabaga mu bantu bamwe muri abo bantu bavamo baramwanga kugeza igihe bamugambaniye baramwicisha hari abamugambaniye hari n'abamwishe ubwo rero isi turimo ni isi irimo ibibazo bitandukanye ibyinshi duterwa n'abantu turi mu isi tugira abantu twuzura tukagira abantu tugirana ubucuti ubucuti bumwe bugakunda ubundi bukanga hari abo mukundana bigakomeza hari n'abandi mukundana bigera ukabona barakwanze utazi impamvu bakwanze abandi bakagukunda birumvikana turi mu isi ivangavanze irimo ibintu bimeze gutyo hakabamo abagukunda n'abandi bakwanga turi mu isi rero y'imvange turi mu isi y'imvange harimo ibintu byinshi turi mu isi kandi idutegeka cyangwa se dushyira mu buzima akenshi tutifuzaga kuko ubuzima turimo siko buri wese yabuhisemo ujya kubona gutyo ukabona wisanze nda mu gihugu iki n'iki utari uzi kuzakijyamo ujya kubona ukabona wisanze nda mu bukene utari uzi kuzaba umukene ukabona wisanze no mu bukire utaruzi kuzakira ukabona urakize turi mu isi rero ujya kubona ukabona guhise mu buzima utateganije ibyo byose hashobora kuvukamo ibibazo hamwe na hamwe ariko Yesu ati nzi ko muzahura n'imibabaro kuko muri iyi si ariko muhumure kuko nanesheje isi ni ukuvuga ubuzima bwose wisanzemo Yesu ari kuguhumuriza uhumure rwose ntugire ubwoba ntuhangayike ntibikubuze gusinzira ntibikubuze kuryama Yesu ari kuvuga ati ubuzima bwose waba wahuye nabwo bitewe n'impamvu zitandukanye humura kuko nanesheje isi Yesu ari kuduhumuriza Yesu ari kuguhumuriza wowe wowe uzi impamvu Yesu aguhumuriza kuko kuba mu kibazo ntugire umuntu uguhumuriza biragatsindwa kugira ibyago cyangwa se kugira ubwoba ntihagire umuntu uguhumuriza uba ugize ibyago ariko iyo habonetse umuntu akavuga ati humura akaguhumuriza komera wigira ubwoba wicika intege biragukomeza uyu munsi rero turi gukomezwa nutari umuntu turi gukomezwa n'imana noneho ubwayo imana iravuga iti ntabwo ndageze igihe cyo kubavana mu isi muracyari mu isi hari igihe muzayivamo hari igihe isi izaba itakibategeka cyangwa se mutakirimo ariko mu gihe mukirimo nabwo muhumure kuko namaze kunesha isi Yesu yabaye muri iyi si ari mu rugamba rwa buri munsi rwa buri kanya ariko bigeze aho anesha isi noneho kubera ko yanesheje isi afite uburenganzira bwo kukubwira ngo humura nubwo uri guca mu bikomeye ntacyo uzaba kuko nange nabinyuzemo kandi namaze kunesha iyi si nawe nzakuneshereza
Yesu kuba duhumuriza akadukomeza twifatije amaboko yombi kuko turi kubwirwa n'umuntu ufite uburenganzira n'ubushobozi bwo kugira icyo yakora ku buzima bwacu akadutabara abantu bakijijwe turi mu isi turimo rwose ariko turi no muri Kristo turi mu isi nyine ariko turi no muri Kristo hakora Kristo ari muri twebwe mu yandi magambo dufite ubuzima butandukanye n'ubwo badafite Yesu kuko badafite Yesu bari mu isi gusa ariko twebwe turi mu isi kandi turi no muri Kristo ubwo biradusaba ko kuba turi mu isi icyo ni ikintu tutakwirukana ariko dukwiye kugiha cyangwa se dukwiye kucyaka imbaraga cyane ahubwo imbaraga nyinshi tukazishyira kuko turi muri Kristo kuba turi muri Kristo bikwiye kuba ibintu bikomeye cyane kuruta kuba turi mu isi nubwo nabyo tutabivanyeho ubwo rero kuba turi muri Kristo biraduha uburenganzira bwo kwakira amagambo Yesu yavuze tukayaha agaciro tukumva yuko iyi si nta kizadutwara kuko turi muri Kristo nubwo tukiri mu isi Yesu ati mu isi mufite umubabaro ariko muhumure nanesheje isi yanesheje isi turi kuvugana n'umuntu turi kumva amagambo y'umuntu cyangwa se y'uwanesheje isi ari we Yesu aya magambo ni amagambo atwereka yuko dukwiye kumenya aho turi ahariho tukabaho nk'abantu bazi neza ko turi ahantu hagateganya ariko hatari heza turacyari ahantu isi igifite influence isi gifite icyo yadukoraho ariko dushobora nanone kuyangira ntigire ku ntego zayo kuko dufite icyerekezo kindi icyerekezo cyo kutaba mu isi igihe cyose aho tukaba duhari mu gihe runaka tuzi ko tuzahava tukajya ahandi hantu tukaba muri iyi si tuzi ko turi ahantu hameze nk'icumbi cyangwa se ahantu turi mu kuba mu gihe runaka ariko tuzahava byanze bikunze tujya ahandi hantu heza tukaba muri iyi si tuzi yuko hari ugiye kuza kutujyana kandi wayibayeho nawe akayinesha tukumva yuko umuntu wayinesheje natwe yatuneshereza turi mu isi ifite ibintu byinshi bituzunguza kandi binakomeye ariko kandi bitagira imbaraga iyo dufite ibanga ry'abo turi bo n'uwaduhamagaye uwo ari we ubundi abanzi b'umuntu ni batatu umwanzi w'umuntu wa mbere ni Satani umwanzi wa kabiri w'umuntu ni isi ari niwo twavuzeho uyu munsi umwanzi wa gatatu w'umuntu ni umubiri we uyu munsi twavuze ku isi turi kuvuga ku mwanzi w'isi isi rero kuyibamo ni ukuba abanyabwenge kuko isi ifite ibintu byinshi byatubuza amahirwe yo kuzayivamo neza abantu twese tuzaba mu ijuru tuzaba twavuye mu isi ubwo kuba mu isi hari abazayivamo bajya mu ijuru abandi bakayivamo bajya kurimbuka ni uko muri iyi si hari n'ishuri dukwiye kwiga neza iryo shuri ni ukumenya yuko dukwiye kuba muri iyi si turi guteganya kuyivamo tujya ahantu heza none tukarwanya intambara zose zishoboka zo kugira ngo ahantu tuzahage bityo rero tukaba tugomba kugira ibyo twanga ibyo turwanya ibyo tunesha ibyo twamagana ibyo twigizayo ibyo tudakunda bitewe n'inyungu dufite zo kuzaba ahantu heza amina kuzaba mu ijuru biradusaba kwiyanga no kwanga bimwe ntabwo mvuze ngo mwiyange mwiyahure cyangwa mwiyange mwifate nabi oya kwiyanga ni ukwibuza bimwe wari ufitiye ubushobozi ntubikore kubera inyungu ikomeye buriya hari inyungu ikomeye itesha agaciro izindi nyungu ntoya kuko kuba muri iyi si ukaryoherwa nayo ugakunda ibyayo ikakumarara hejuru ukazabura ijuru bitewe n'ibyo wabonye bakunze muri iyi si uba ukoze imibare mibi gukora imibare myiza
nukugira ibyo wanga nubwo wabonaga yenda binabyoshye hari ibyo ubona bya kuba bikubereye yubijyamo ariko kubera inyungu ikomeye yo kuba mu ijuru no guhunga gihenomo ukigonga ibyo ngibyo wabonaga nabyo bifite ubushobozi kandi yenda binakuryoheye ukabyanga kubera inyungu nkuru ufite byo kutazarimbuka ahubwo ukajya mu ijuru kubera inyungu y'ijuru hari ibyo twigomwa kubera inyungu y'ijuru hari ibyo twanga kubera inyungu y'ijuru hari ukuntu twibabaza kubera inyungu z'ijuru hari ukubaho mu buzima utagomba kubamo kandi yari ufite ubushobozi kugira ngo usingire inyungu ikomeye yo kuzaba mu bwami bw'imana yesu kuvuga aya magambo yavuga aya magambo avuga ati mu isi mufite umubabaro yashaka kuvuga ko muri iyi si hari ibintu byinshi bituma duhangayika bitubuza ibyishimo bitubuza umunezero yesu yavuga ati ibyo bintu kuko muzabicamo ariko ntimuzagire ubwoba cyangwa se ngo bibateshe intumbero mufite muhumure bizaba bikubiye koko ariko ntimuzagire ubwoba kuko ntabwo nabinyuzemo ndabitsinda bityo rero yesu yiteguye gufasha umuntu wese ushaka kubinyuramo neza niyo mpamvu yesu avuga aya magambo ati muhumure ni kuki saduhumuriza ni uko avuga ati abantu nibumva amagambo arimo kuvuga barahitamo kunsaba ngo nze mbafashe ku rugamba mbafashe urugamba bityo nibafasha baranesha nk'uko nange nanesheje ubwo rero yesu avuga ati muhumure mu isi mufite koko ibibahangayikisha mufite ibyabahangayikisha mufite ibyatuma mwumva mudatekanye bizabaho ariko muhumure nanesheje isi ni uko kuvuga ngo mutinyuke mumenye yuko mpari mumbwire ibyanyu namaze kunesha ni uko kuvuga ngo namaze kubona diporome yewe kuri iyi si namaze kuhanyura ndatsinda none mfite diporome yaho ko nanesheje mfite diporome yuko nanesheje isi bityo rero muri kuvugana n'umuntu wanesheje isi ufite diporome yo kunesha bityo rero uwo muntu umwisunze nawe yakubwira uburyo ubigenza nawe ukabona diporome yo kunesha isi ukazajya mu ijuru yesu buriya hari atwibiye ibanga ikintu nabonyemo gikomeye ni uko yesu nawe yemera ko isi ifite imibabaro myinshi iyi si ifite ibintu byinshi bitubangamiye yesu arabibona ariko niko ishimishije ni uko yesu avuga ati kuko muri mu kubibona bikomeye ariko nabinyuzemo kandi anesha noneho ubwo nanesheje nk'abanyabwenge mu ndya karanze mbafashe mbabwire ukuntu umuntu mubigenza kuko yesu aravuga ati iyo byagendaga gutya ngewe yesu ni yesu uvuga gutyo iyo byagendaga gutya nabigenzaga gutya nanjye nkanesha noneho nawe nubwira nkaza nkagufasha aho ngaho ubona bikugoye mu buzima iyo faze y'ubuzima ubona ugezemo igoye aho ngaho ugeze ubona bikomeye bigoye yesu ari kuvuga ati aho ndahazi aho ndahazi ndahazi mbwira nze ngufashe kuko yesu yavuze ngo n'ubundi ngo ntacyo mwabasha gukora mutamfite kunesha kwacu si uko tuzi ku rwanda ahubwo ni uko dutabaza gutabaza yesu yesu wanesheje isi iyo tumutabaje araza akatuneshereza nurwa ku giti cyawe n'imbaraga zawe ntabwo uzanesha ntabwo umuntu afite imbaraga zo kunesha iyi si adafashijwe na kirisito ntabwo ufite imbaraga zo kunesha iyi si yesu ataguhaye sapoti ntabwo ufite imbaraga zo kunesha iyi si hatabonetse imbaraga z'ijuru zije zigafasha izawe niyo mpamvu yesu avuga ngo musenge ubudasiba ni ukuvuga ngo gusenga ni ugutabaza ni uguhamagara sapoti ni uguhamagara ijuru ni uguhamagara yesu ngo aze ni ugutabaza uwanesheje iyi si akaza akagufasha urugamba ntabwo uzanesha urugamba wenyine ntabwo uzabibasha nta banga uzabona ku giti cyawe cyo kunesha iyi si kuko na paul yavuze ati paul amaze kureba ibintu byose aravuga ati ishobozwa byose na kirisito umpa imbaraga urumva niba ibanga na paul yarabibonye muri kirisito natwe ntahandi twaribona uretse muri kirisito ubwo gusenga ni ibanga rikomeye mu rugamba turimo hano muri iyi si gusenga bihamagara ijuru gusenga bitabaza yesu akaza gusenga bihamagaza imbaraga zindi wowe udafite gusenga
birwanya imbaraga zikukikije z'umwijima gusenga binyegageza ubwami bw'isi bukanyeganyega bugatakaza ubushobozi kuri wowe gusenga biranyegageza bigasenya ibikuta by'umwanzi gusenga biranyegageza hakaza imbaraga zindi yusenga ubusenya ubwami bwa satani yusenga uhamagara ubwami bw'Imana yusenga ushaka support ya Yesu yusenga uhamagara support y'uwanesheje isi Yesu ati naranesheje namaze kunesha isi mfite diplome yuko nanesheje bityo rero muri guca mu bintu bigoye koko ndi mu kubibona muracyari mu isi muri ahantu habi ndabizi shaka narahabaye ariko namaze kunesha mfite diplome yuko nanesheje bityo rero ndabibabwiye mubimenya ko nanesheje nimubona byakomeye mujye muntabaza nze bafashe muhumure mwigire ubwoba kuko ndahari naranesheje yewe namaze kunesha isi ntabwo ikintu mfiteho ijambo ubona igihe gutegeka noneho ubwo ntegeka isi mfite ubutware ku isi ndayitegeka namaze kuyinesha ndayijegeza ndayinesha none umuntu wese uzantabaza nzaza muneshereze iyi si ngo muracyari mu isi koko muri mu mibabaro myinshi itandukanye ariko nimutemera ko imibabaro ibategeka mukampamagara ngiye nzaza mbaneshereze uriho muri iyi si harimo ibyiciro bibiri hari abantu bemeye kubigaruzwa mu heto z'imibabaro y'isi umubabaro ukaza aho niko bigenda nyine mu buzima basi ubwo ni ukuvuga ko umubabaro umwe wuje basi ubwo ni uko akamera gutya umubabaro ukaza ukamwasa ukamugira uko ushaka icyo ni icyiciro kimwe hari ikindi cyiciro kivuga ati aho umubabaro uraje ubwo uje rero ukamuhamagara wa wundi wanesheje amena ubwo rero ni ukuvuga ngo ndashaka ko uyu munsi muba mu cyiciro cy'abantu bavuga bati tugiye guhamagara uwanesheje isi atuneshereze tugeze mu buzima bugoye ngeze mu buzima ngeze muri faze y'ubuzima igoye cyane ndi mu kubona nta gisubizo ndi mu kubona mu buzima ndi mu kubona isi yanguyeho ndi mu kubona ibintu byakomeye ndi mu kubona nta muntu n'umwe wamfasha mu kibazo mfite ndi mu kubona umuntu wese nakabwiye nawe nta bushobozi afite kandi mu kubona ko umubabaro waje ufite ikigeragezo gikomeye cy'ubuzima none mbigenze gute hamagara wa wundi wanesheje amena niyo impamvu duhumura impamvu tuba duhumurijwe impamvu tuba dukomeye muri iyi si kandi turi kumwe n'abandi ni uko tuzi ko bikomeye duhita duhamagaza wa wundi wanesheje kuko ngo afite ibanga afite ibanga ryo kunesha jye nawe ntabaga dufite ryo kunesha ariko duhamagaye uwanesheje twebwe turacyari mu rugamba turacyarwana turacyahatana ariko hari uwamaze kuva muri ibyo ngibyo byo kurwana wamaze kunesha ufite diplome yo kunesha uwo rwo ni mu kuvuga ngo ndi hano ndi hafi yawe nubona byakomeye ntabaza ndaje gutabara nkwereke ibikomeye ntabaza ndagutabara nkwereke ibikomeye utamenya ntabaza ndagutabara nkwereke ibikomeye utamenya nkwereke ibintu bikomeye hari ibyo utazi hari ibyo tutazi twebwe ariko Yesu tumutabaza araza nk'umutabazi araza nk'uwanesheje araza amashuri turimo gucamo uyu munsi we yanyuzemo yananesheje amaze kubona diplome afite diplome y'ikirenga y'ibi bintu ducamo by'intambara zo muri iyi si Yesu yamaze kunesha Yesu yamaze gutsinda isi Yesu afite ubushobozi kuri iyi si Yesu aravuga ati muhumure rero ubwo rero muri mu guca mu bikomeye ndagira ngo mbamenyeshe ko nanesheje deja namaze kunesha muracyari mu isi koko mwikwiheba muhumure kuko namaze kunesha ndahari kugira ngo mbafashe Yesu wacu yiteguye kuneshereza umuntu wese ubishaka niyo mpamvu aduhumuriza mpamvu wasanga ni muhumure ni iki mpamvu aduhumuriza ni uko azi ko nitumubwira azakadutabara akatuneshereza bityo dukwiye kumva ko duhumurizwe ko kunesha ni ukwacu kuko nituterwa tuzatabaza uwanesheje bityo rero turahumurijwe turakomeye dufite turi confidence kunesha ni ukwacu kuko niduterwa tuzatabaza uwanesheje isi Yesu ati muri mu isi muri guca mu mibabaro ariko muhumure nagize gute nanesheje isi nagiye ndasubira ijambo amina Yesu aravuga ati mu isi mugira umubabaro ariko ni muhumure nanesheje isi ni muhumure turi kuvuga n'uwanesheje uyu mwanya tugiye kubwira Yesu Yesu wacu ni Yesu ukuzi kuva hasi kugera hejuru ntawe wamubeshya Yesu akuzi uri umwana muto Yesu akuzi uko ungana uyu munsi Yesu azi ibiri gucamo uyu munsi hari ibyo tuvuga n'ibyo tutavuga hari intambara abantu bazi dufite n'izo batazi kandi dufite byose Yesu arabizi niwe Yesu aravuga ati muri mu isi koko muri guca mu mibabaro ariko ni muhumure
imana duhumuriza nuko afite igisubizo yes afite igisubizo kuri isi amina ngo nimuhumure mwihinda umushyitsi mwigira ubwoba mwipanika mwihungabana Yesu ati ndahari namaze kunesha ahubwo nimuhumbwire gusa yes muhumure nimuhumbwire mwipanika mwigira ubwoba ahubwo nimuhumbwire jyewe nze mbaneshereze mwisi mufite umubabare ko nimuhumure mbaneshereze isi Yesu ari kuduhumuriza kuko yiteguye kutuneshereza Amen, amen. Tujye gusenga Imana. Ndagira ngo umuntu wese wumva ko akeneye support y'ijuru. Umuntu wese ukeneye ko atabarwa. Umuntu wese ukeneye yuko Yesu aza mu buzima bwe akamufasha. Dukeneye Yesu twese. Kuko Yesu atagufashije, nta n'umuntu atabamara utatsinzwe. Ariko dufite Yesu, dutsinda buri kanya ku bwa Yesu tuneshereza. Ura Yesu ati, nubwo mufite umubabaro mwinshi mwe gucamo ariko muhumure namaze kunesha isi. Uyu munsi Yesu tuzaniba ibanga ryo kuri yisi kuno twayivamo neza nuko twibuka yuko hadwanesheje tukamubwira ibyacu bige kugira Yesu rero ngiye gusenga Imana ubwo ndabasenga ubwo Yesu uti ijambo utubwiye uyu munsi ko numva nange ari ibyanjye kuko muri yisi nta muntu utari guca mu mwobo uyu nuyu hari mwobo yo mu ngo hari mwobo yo mu kazi hari mwobo yo mu mashuri hari mwabaro muri business hari mwabaro yo mu nkundo abantu bakundana abantu bakangana batazi cyo badapfuye hari mwabaro itandukanye aho umuntu yasafite ukuntu agenda sankahura nibimushemura umutima bitandukanye n'ibyundi ariko umuntu yasafite ibyacamo bisa nk'ibimubangamiye cyangwa se binamubangamiye ariko Yesu ati muhumure kuko namaze kunesha izo domaine zose z'ubuzima ari izijyanye no gukundwa n'abantu abandi bakakwanga kandi mutazi icyo mupfuye ari ugucuruza ugahomba hari ukugira urushako rwakunaniye hari ukwiga ntutsinde hari akazi kafite ibibazo buri munsi baguha amaroma ariko bashaka no gukwirukana ari ibibazo by'ubukene ibibazo byo gusonza ibyo bintu byose Yesu azi uko yabikemura Yesu ati mu isi mufite umubabaro ariko muhumure nimuhumure nanesheje isi tujye kubwira uwanesheje isi adutabare umuntu wese ukeneye ubutabazi atuganye umutima we tugiye gusenga Imana umuntu wese ukeneye support y'ijuru muri aka kanya afungura umutima we umuntu wese ukeneye ko atabarwa mu buzima ubuzima bwawe sinzi aho bugeze abana batoya bafite ibyo barwana nabyo by'abana nyine batoya urubyiruko bafite ibyo barwana nabyo byo kubona abo bazashakana kubona abo bazabana nabyo ni ibibazo abo mu ngo bafite ibibazo ukuntu bashobora kubana neza harimo ibibazo mu ngo zitandukanye abo nabo bakeneye support y'ijuru mu kazi ukabona abantu barakwanga ku kazi umukoresha ntagukunda ibyo nabyo ni ibibazo biba bihari mu kazi hari ibibazo byinshi ukubona abantu ntibagukunda barakwanze utazi impamvu bakwanze ibyo byose ni ibibazo ariko Yesu ati muhumure ibyo ndabizi ariko muhumure namaze kugira gute nanesheje isi Yesu yaranzwe Yesu yagize ibibazo bitandukanye muri iyi si Yesu yagize mu ntambara zikomeye ariko ati muhumure namaze kunesha isi ngo tujye gutabaza ijuru mwami Yesu turagutabaje turi mu isi irimo imibabaro myinshi buri wese afite ubuzima budahuje n'ubwundi byanze bikunze ariko buri wese afite ukuntu isi imunyeganyeza ariko umaze kutubwira mu ijambo ryawe yuko wanesheje isi kandi waduhumurije tujye muhumure nanesheje isi ni muhumure mwigira ubwoba nanesheje isi ndi kuvugana namwe Yesu ndi kuvugana namwe namaze kunesha muhumure mwigira ubwoba namaze kunesha isi none Yesu nkeretse ubwoko bwawe ngaba buri wese afite ibyo akubwira ku giti cye abana bakiri bato bafite ibyo bakubwira urubyiruko bafite ibyabo abashatse bari mu ngo zabo bafite ibibazo bakubwira mu kazi abantu bafite ibibazo byakubwira ku kazi abandi bafite ibibazo byo mu rukundo no kudakundwa n'abantu kugira abantu babanga abandi utazi icyo babangiye ibyo bintu byose mwami babinyuzamo ko nawe bagiye bakwanga nta mpamvu bakwanze bagaragaza ifatika mwami Yesu nkeretse ubwoko bwawe ngaho imbere yawe uko basaba kumva ijambo ryawe uko basaba kumva yuko wanesheje isi bose bakwetse yuko bagukeneye ntegeze ko nta muntu utagukeneye mwami sanga buri wese mu buzima bwe aho ageze arwana n'isi umuneshereze mwami Yesu Kristo mwami Yesu neshereze urubyiruko neshereze abashakanye neshereze abantu mu kazi kabo neshereze abantu muri business zabo neshereze abantu mu nshuti zabo neshereze abantu mu buzima bwa buri munsi mwami Yesu ndaguhamagaye kugira ngo buri wese umusange umusapoti umufashe mu rwanire mu rugamba arimo kugira ngo twese tuneshe isi
uri kuduhumuriza koko kandi turabyakiriye ariko mwami udasabye kugira ngo umanuke winjire mu buzima bwa mwene data wari wese uri kumva ijambo ryawe umufashe mu rwandire kandi umuneshereze byamaje mu izina rya Yesu Amen.